Makuta. Makuta. Makuta, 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 makuta. Makuta. Makuta, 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 makuta. Makuta, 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 mhm ntago wamenye abana nyine na muntu ugipfa kutumenya ako nyine wumve ko ngenda kuzi wewe n'umuryango wanyu wose cyane ko ari namwe mwara abakire nyine mu mudugudu wose ariko n'ubu ntaho byagiye da ubikire se upimira kuki mukobwa ubuse ntureba ukuntu ngana n'uburyo usa nyine gusa aho wabyarise umva woreje yubakeza ubakeza inzobe yaragira itamurura pe akoso akane ko n'ufite utugambo twinshi byo kubyara babikwihe. Oya nagaru tugambo twinshi nyine gusa nyine ni kwa kundi umuntu abayigendera akajya yumva abantu bagenda bahwihwisa bakavuga ngo wa mwana mutoya ngo kwandahiro ngo yarabyaye ngo kandi yabyaye umwana ufite sutazwe. Hako n'umuntu akunumye bakajajwe. Ibyo no bikwihe wabyumva nyibande. Aha, shikimamara. Nekareka rwose ibyo nge simba mbirimo. Rwose nuko mba ngenda numva ngumva abantu bahwihwisa amagambo bahwi gusa cyonzi cyo nyine. Baravuze ngo uwo mwana wawe nubundi icyanze ngo afite papa we kandi papa afite n'umugore w'inzira tibira akabwakazi kusimama ukuru ibyo nitaga ibanga bigiye kumbera kimomo kwera abantu bose bakamenya ndabigenzana ariko mfasha umuntu wabivuze uri kugenda kwirakwiza inkuru namufata nkamugwa gituma nkamwicarira nkamuheza umwuka akamera nkavuka yahamutse mu giti yahije ese kado ukuru kwivugisha mu nzira we nyine namahoro wahora niki wa muje ko wivugisha se wahora niki wa muntu hano kuri isa abantu wagira ngo nakandi kazi bagira ntukwirwa bavuga umuntu umunsi ukirinduka sa kundi baba bibareba iki buriya abo se koko baba bashaka iki wa mugani wawe ariko reka nkubwire ntibe gutesha igihe nukuri niko isibaye ko kandi nta niki wabihinduraho eh nisi nuko imeze ahubwo nyibwirira mwana wa mwana meza ati araho namahoro ngaho Hakubu bise nzayigenze ne koko. Ubuse nka ibintu by'umwana ubizanye gute? Umwana umukuye hehe? Umwana mbivanye he? Ubuse kaduhara umuntu utazi ko wabyaye kuri uyu musozi? None ko wabazi ko nabyaye ne mpamvu uyu muntu wese azambaza iby'umwana iby'umwana. Ese ari wo namwibye kwibarize. Umwana nge naramwibye. Mwagiye mumbabarira. Cyangwa ubundi ko nabyaye ni ikibazo? Ntabwo ari ikibazo. Ubuse twese nditwabyaye. Aho twese byatubayeho pe. Ubuse umuntu utazi ko mfite umwana w'umukobwa mukuru. Ariko ntapfunwe byigize bintera. Oya mwana wanje turaganira mwana wanje mutumaho nshaka nta kibazo nabusaje mfite umva rero umwana wanje ntago aritangazo ntasagira hano nyeneka muberase ikindi kandi sinumvishe impamvu abantu bose baranirwa kureba bareba bakirwa taramye ku mwana wanje ikindi kandi nawe nizere kandi nshuranye mumbajije arahameze neza ayarya akaryama gasinzira n'ubutaha niduhura azaba ameze neza nize kutazanabimbazaho Urabise ka mama wiseka. Burya buri munsi agira ukuntu atwara ibintu bye. Buzima bw'umuntu n'ububuze. Aha, yewe umva. Buri wese agira uko atwara ibye koko pe. Ni n'uburenganzira bwawe. Ariko nanjye nkubwire nk'umuntu mukuru. Umwana yavukiye mu muryango nyarwanda. Agomba kwisanga mu bandi bana. Akisanga mu babyeyi. None se kado. Urambwira ko uzajya kumwita izina ntudutumire. Erega tukumbuye kujya kwicara mu rugo rwa Ndahiro. Tukongera tukahataramira. Uzi ukuntu bariya babyeyi bagira urugwiro. Ariko kado ako wa mubyeyi we wambarwa kumeza inzira burimo ntaje kajya mu nzira zanjye sibyo najye kumwanguza kwita umwana ibyo ntago bindeye ubundi samera abaza kwita hari umuntu ufite uburenganzira bwo kwita umwana izina ataru ubundi sese kuvuga ngo ni by'imihango cyangwa ubundi umwana ntabafite izina rye cyane imigenzo nako no kuza kunywa inzoga mutaguze yego ko mane yewe umva kado reka ngo uhamahoro yawe nkuko yatse Ariko se ubundi nkubaze kwari mwene nyoko ubivuga mukuru wawe ko ari ubikwiza hano hose twebwira duhora iki ngo iki ariko ngo ni byiza pe ngo babyaye umwana usa na CD ngo babyaye umwana usa na se ahubwo se nawe ko musa ntibazajya bavuga ngo babyaranye na musaza wawe ako atetu tawa mukecuru kandi nkwiyame wa mukecuru nti kwiyame
ndakwinginze rwose sigaho nari mfite gahunda zanjye yamena kubaho kandi uri mukuru ibyo tubyubahanemo ikindi kandi babarije reka nako nguhunge nkanguhunga n'undi nuko muteramuza ngo nizamarari ariko uzuki ibyo mwamini yambwiye ari byo akasubira makuta yabitinyuka koko ndumiwe Nahubwo ndiye bitabazaza nyine ntago ari kugaruka hano ngo ducano wakate kugira ngo se jyewe nari norohewe buriya gusa wampamagaye ndebye telefone ndavuga nese ubu nta mahoro mu rugora ariko numvishe wahinduye imivugire numva umutima uratuje kugira ngo yakukembe ikintu karyose iyi erega ndi umugore uzubwenge kandi ngomba no kubigaragaza ese wonde simbika niba atari ibanga arenge nanzere ndagutokanye kurushundi Erega cende buriya iyo wafashe umwanzuro wo kubana n'umuntu mu rugo nk'umugore n'umugabo hari ibiba byakunyuza umutima amaso umubiri bise byose gutyo kandi noneho mwagera mu gikorwa nyine nakiriya urumva mwese mukizihirwa erega buriya umwe aba yaremewe undi yee ntumva se nyine ko nakuremewe so ubona nkari icyuki sinduta kanzere nyene urabona nzere nyine ajya kugenda ntago namwirukanye kandi buriya nta nubwo namwangaga ushatse kuvuga iki simbika nyine nshatse kuvuga ko nyine urabona nk'ibintu bunkorera byiza nyine nk'uko nguko uri kubikora uramutse ubiretse nyine ukanjugunya nk'uko yabikoze waba umpemukiye ingize ngo wenda kugushaga neza kundusha gusa nyine nange iyo mfashe sindekura ndagundira nanagaruka hano nzamwereka ko umugabo adakinishwa gusa jyewe nayo ngize igitekerezo numvaga twashaka ahantu inzu handi atazi atazapfa no kumenya hanyuma twe tukimuka nawe akaza mu nzu ye ariko simbika ujya wuzi ubwo urumva ukeneye agakungu n'uriya mugore ngo sinzi ngamazi ngo yashize ngo yapfuye ngo munyohereze umutekinisiye ngo umuriro ngo wapfuye ngo sinzi ngo mwagukoze ibiki ubwo urumva ibyo ari byo ukeneye umva gerere nkubwire wake gatanya birangire ntabwo ugiye nyine ko ari cyo uzongera guhuriraho n'uriya mugore ese kutavuga Sunde maku. Baje ni marenye amona basohokamo hari ya muraza. Eh, turaziranye. Buri uriya mugabo uriya mugore turakorana. Urana we numudekarara. Numudekarara nawe. Numudekarara uretse ko wenyine akorera leta akorera muri majerwa. Icyanzi cyo uriya musore yari sondetse pe. Eh, akagore kameze kuri nanye ndumusore sinakiteza umva ko bavuga. None se zaza. Ugira ngo abantu bose bashake abagore banini. Yese ko nagushatse kubera ko nyine nkunda abantu banini. Ugira ngo buriya abantu ntibakunda kimwe. Buriya nkuru ya musore yararerebye aravuga ati reka nishakira aka kadeye mu gatoya nyine kagiye umujyu umwe. Naho ngewe rero kubera ko nikundira nyine abantu nkawe banini ngomba kugushaka. Buriya wasanga uriya musore atakwemera. Ukunda abantu banini? None niyo mpamvu waherekeje rwa rugore runini kwa muganga rugiye kubyara nimba rugwe nimba rukoga. Ese zazahubwo ibyo twavugaga bihuriye n'ibyo uzanye koko. Okay, sawa tubyihore basi ngaho ngo tujye tujye mu. Ariko rero kandi buriya ubuvuze zaza rwose ubuvuze kandi burya gukeka ni ibintu bibi cyane. Ubuse ubunaniwe kuba naza nkakubwira ngo byagenze gutya na gutya na gutya se ubundi zaza mbaye mbikubwiye nkakubwira nti wenda byagenze gutya nako kana wenda bibaye ari byo koko ntiwabyakira guko wabugize imana nkaba ndaho nta kindi kibazo mfite saba bas tubyihurire se byo tubireke arunze nanabwirwa n'iki nimba ari aba badashaka guteranya abantu
gute mwa ni byiza eh waruje kundeba se wino ngira ibyo ushaka kumbwira oho kambwira nyine Nanje kubwira ko bya bindi byo kunyishyura ishuri nabyemeye nyine ukazajya unyishyura ntaha mu rugo. Kubera ko nyine mbere nakekaga ko bashobora kubyanga ariko no mu rugo nawe babwiye numva nabo babyakiriye neza atari uko nabikekaga. Harya mama waba hanze? Boss nyine mama ubu ngubu yaraje. Yaraje ntabwo kiba hanze nyine kuko ahantu yari yaransize nyine bamfataga nabi cyane cyane ari kubyumva ndumva rero ari byiza ndumva ari amahire da umva ibyo ari sawa rwose nanjye nifite ikibazo cyo kuba nafasha umwana ntazi ababyeyi be ariko kuzaduhuza kugira ngo tujye dufatanya no kukwishyurira ishuri keretse niba ari umukene cyane oya ntabwo ari umukene cyane ariko nyine ko ne namubwiye ko nabonye umuntu usamfasha akanyishyurira ishuri nyine ubwo ngubwo bw'amafaranga yari yazanye yahise yaguramo inzu ubu ngubu niyo tubamo none se papa nako oya ntugire ikibazo unyita papa ntacyo bitwaye urumva harya sha ubundi papa wawe yapfuye ryari papa se ubanza ataranapfuye kuko mama nyine yarambwiye ngo aherutse kumbwira ngo papa ngo ubanze ariho ariko nyine simuzi nta kibazo ntugire ikibazo wowe ushaka ishuri wishimiye ibindi ntacyo nzabikora murakoze sawa murakoze aho uganira na mwene wanyu nizere kumva bibaye usimbwira kare papa wawe sebyo ariko ushaka kugura umva nabiherahe ubusumva kakanya nahita mbiherahe umva ariko ushaka kumva umubwire amaraso mana yanjye ni ikintu kidasanzwe pe ibaze ko narincitswe neza neza nkavuga ngo papa urumva ako nyine nawe nta bintu byahatari nta nubwo nabimenye asabona nyine ko ari kwakunda abana bubaha abantu bakuru mana we umva nyine mbwije mbwire ukuntu bigenze mbugunde ngo sigere nari nahiye umva muri hari hagiye nimvuga nda basanga mbwira bigenze umva nyine ukuntu bigenze nyine nanjye ndamubwiye munyuramo muri mate ako nyine mubwira ko nanjye kwemera ko azajya nyishyura nyine ariko n'ubundi akanyishyura niga nyine ntaha mu rugo urumva ako nyine mise mboneraho no kumubwira bya bindi ko mama atakiba mu mahanga yagarutse mu Rwanda kugira ngo nyine igihe batazakubitana atazahita tuvumbura ndumvuze ubwenge usibwenge n'ukuri kw'Imana nyine bizagenda bize gahoro gahoro mugende mumenyenya ubundi birangirira aho ngaho ndumva ibirenge banza ari buje umva gihinda ikindi rero nyine nuko byagenze ariko mbere yuko njya kugenda nabanje kumubwira ko njye maze kurambirwa pe kuko ntiyanemeraga ko tujya kwivuza kandi biriya bintu barabivura rwose 90 igashira Mungu cyenda yose gusa umuntu yaba akiri muzima koko yaba akiri muzima none za 90 yose ni icyo ushatse kuvuga iki iyo ni terime nk'uko wavuga terime nk'izindi zose naze n'ubwa mbere wumvise bavuga ngo bamuvuye 90 irashira cyangwa se ngo bagize gutya 90 ni ukuvuga ngo ni nk'uko wumva bavuze ngo bamukoze ho riraka ariko rafite azaza bishoboye kuba utari wanyumvishe neza ariko mako wabonye aho umuntu ahereza umugabo ubugari aho kugira buryo ashishikaye akaburya ashondaho nk'inkoko ishonda amazirano kikuramo ibitanuze cyangwa ashanayo ntabwo waba ugateguye agasosi neza ku buryo nyine ugahereza umugabo akakahisha ubugari bukamanuka nta rutangira ariko zaza wagize ngo ko ari ukuri muremure ukaba uri n'inzobe wagize ngo ndusha gukaranga agasosi neza wowe uzabaze njyewe umusabihira akazi ndagukarangira ubundi ukibura ye uzi ko mumaze kuba bakuru musigaye muganira mu kazi miza nanjye wiyemera nkabyumva ndinze cyangwa sha gukaranga agasosi kakabije uburyohe bwinshi noneho yakoza mu bugari agahita buhaga kubera ibirungo nyine uba warunzemo ako mako
simbikangwa buri uzuko ari nakarangira gasosi bwa mbere eh gusa nyine mbere yakataga itongi ubugari ukavuga ati kabisa pe uyu niwe mugabo ubundi ubugara akabuhigika isani ngasigara yera ngo de ariko rero nyuma sinzi ukuntu yaje guhinduka shongera None ubu ngubu simbikangwa sigakaba basiga katurutonge rwahatarwa urutonge aho rero yongeza aho ngaho mita nibuka kagabo kitwaga pacanga kaya gakina comedy karagashuti kanje kageza aho kabakabwiye abana bakubisa ubugari buhagije kumeza umwana bakasubugari akasubuga bamufasha ukuboko ngo on arutonge eh on una pasha kata ugali ya kushinda baba yake wewe urumva ubwo ni wasanga ubu ngubu yarabaye umuryerye yarabaye urwembe mako nanjye cyo nico kibazo mfite kuki ndangiye agahinduka urwembe rukeba neza kandi narasize rwaragiye akusunda inzere gusimbikanwa ntako atageze mu kugara mu rugo rwa ukabyaga eh ubundi wamuretse nimba ryo divorce ashaka ukayimuha ukiri muto kwishakira n'undi mugabo ukamureka kubakana cendeye n'undi ko nabonye cendeye nawe yakaniye ariko zaza uziko koko burya nawe uri umwanzi wanjye urabura kumbwira ngo mpatirize ukambwira ngo ningende nsize umugabo zaza njyewe abari imitungo nkeneye mba narayemeye na mbere kuko nasimbikangwa nawe nibyo yambwiraga njyewe icyo nshaka n'umugabo wanjye urakina ntabwo uzi igikoresho kiri hariya ibikoresho bizarikora ni indogobe ariko shishwa Makuta